Alright, ne commencez vous souhuse ni Blaise Jacobin netse na Trésor hamwe na DJ Colombe anga hanitsinda rya The Play anga tukuzaniye umutumirwa w'umunsi reka mbanze mere kumukobwa abanze ambira makuru noneho oya umutumirwa w'umunsi no w'umunyakiriro urabizi nkuko bisanzwe iteka nagihindutse ahubwo tangira noneho mubaze ko nibyishimo byifashe kuri noneho Blaise umeze neza nge ni fresh cyane Osby karibu cyane Thanks, guys. You don't ever be in the By the way, ari no kwireba ko namubwiye ngiye gukora ikiganiro so akurikirana kabisa. Kabisa. Shout out to Saida Kalor, yeah. Ni legend kabisa, legend alive. Abandi babandi burya no kwemera ko umuntu ari akomeye cyangwa se kafite ibikorwa byiza atarapfa.
Nibyiza cyane n'ikiza cyane cyo twemera. Umuntu nyina kiriho akabyumva. All right, Osby ni umwe mu bastar dufite bari international ashobora kuririmba icyongereza, igiswahili ndetse n'ikinyarwanda. Osby, wowe ubifatanye ute kubaririmba izo ndimi zose? Nkubera hano wavukiye cyane amashuri menshi. No, tarica amashuri menshi ubwo ikintu ndeba just isi bihinduka kandi yuko uyo muhanzi bisa creating ibintu biri international kabisa kubyo nuvanga nkagera Tanzania nisanga ndinko mu rugo navanga gibugande naho nkisanga ndinko mu rugo najya no mu rugo nka mu Rwanda ibintu akari byiza no mpamvu ngereza kugenda mixing indimi giswahili nise ndimi nyinshi tuzo nabanzi zose zo zose kugira ngo ikintu combination ibiri nzi akabazo kamati kubuza indimi zingahe bro international indimi nzinzi cyongereza igiswahili n'izindi ndimi za rokoroko zirimo nyinshi nyinshi ya za zindi zindi loko ubwo ni ukuvuga ngo haba harimo ikinyarwanda harimo muri Tanzania urana nka Tanzania hari Tanzania irimo ku hafi nka 20 na muramo ya buri bwoko bufite indimi yawe kandi ari mu gihugu hagati aho ngo nzima hafi nk'indimi nk'eshanu kuko narasirikire cyane muri Tanzania kabisa ni ibintu byinshi ubona bisaba iki kuba wakora korobo nziza na nabantu bo muri Wasafi cyangwa se wo muri ni ila lebo ya Harmonize Konde Music ubona bisaba iki kugira ngo Rwanda Balikiba of course Seda Karoli waramubonye congratulations by the way na Alikiba ndimo nakoranye nawe just ifite imaze igihe kinini ni nawe ndimba ya mbere nije muri studio ya mbere nakoranye na Alikiba. That's nice. Itwa Garasa, I think kuri YouTube iriho. Akibaze nk'ayo mahirwe. Ku ndirimbo ya mbere. Abandi babatwerekana ibikorwa. Urabona ari kizere cyuko tuzagera tugakorana na abasore ba WhatsApp cyangwa se Konde Music wenda nabo ba Likiba abantu nkabo ngaho. Da, ikintu ikizere kirahari cyambere ni ibikorwa kandi n'ikintu mfatayo na time mbwe n'abahanzi nyarwanda. Gufatanya. Gukora cyane tugakora ibintu biri karite nziza tuganafatanya. Abari ikintu kiza cyane kabisa ushobora kureba nk'urugero ntakubeke Brazil ushobora kugitegita hi collab ya hanga mu Rwanda ikaba yandukya kuri ko nakorana muri Tanzania bivuga ko hano hari n'igihe umubwira gahita yumva ko ndiye kumurya hit no nimba bashe bayumva kushaka kumuzamukira ashaka kugira kuko next year project kiss hari ndimo nakoze muri Wasafi na Mr Bro hamwe n'umujyama wahanga mu Rwanda witani Kidimpos nayo ni waka nziza niko nyine bibazo twageze nabyo ntago twagiye gushutinga ariko video yo turi gupanga ibintu bituza neza tuzayikora ariko audio yararangiye meze fresh ari nige music system mu shooting iri naba ari naha bari yarabashutingira ari amashusho ya buri wese shooting yari irangira kuko urumva hit nk'iyi ngiyi ni ngombwa kisoka kare abantu bakiri muri mode kwasoye cover yayo urumva imaze almost nk'amezi nk'atandatu abantu barategereje nabona mpamvu nabonye abafana banje cyangwa bankurikirana cyane sinicara igihe kirekire mpita mbaheza uyu muzigo wunaje nyine right uyu muzigo reka tuvugeho indirimbo wayise Kiss ni indirimbo yawe nshyashya uherutse gushyira hanze Kiss n'agasomyo kinyarwanda na kabizu cyangwa mu gifaransa bizu niko wayise washakaga kubwira umukunzi washakaga kubwira Jacobine ko nawe ari mwiza atoroshye washakaga bimeze Kisi idea kuni yaje hari sometime umuntu ushobora kubyuka ufite mood nziza to uri muri mood nziza ariko ndibuka umunsi mu gitondo umuntu hamamagaye turacata turaganira mpita njya muri tinambwira okay ndaje nkuvugisha arangije arambye arahamagara bite si twavuga nyenda ahubwo ndaje nkuvugisha so ukagenda na Kisi ntakimpaye numva Kisi yabaye ikibazo Kisi numva nose kisi umuntu amukisi ukabwira okay byaba ari ikibazo nisha ndatekereza ndavuga kumva kisi aba mikino kiri cyiza sinamuhabize aya birumvikana ba reka tubanze turaka karimbo twihuta cyane Osby kugira tugaruke tumenya production ndetse n'ibindi byinshi cyane Trezor ni Osby umwe mu basore bare international cyase navuga kari musamanga dore kakora umuziki we muri Tanzania ahangaka akaba tuze na karimbo bita Kiss cyangwa sagasomyo na karimbo keza cyane Osby audio ni ndo ayikoze video ni ndo ayikoze kuko ndabona production imeze nkaho bitandukanye n'ibikorwa byacu hano i Rwanda ya audio wayikoze no mujyamo bita Mr T-Touch yakoze hit nyinshi harimo muzika ya darasa harimo too much
kabisa no muntu ukora hit cyane eh nabyumvisha afite touch ya danger ukibyumva kabisa utumva mikino video video nayikoreye mu gihugu cy'Ubugande no mu director bita Adrian Paul ni wayikoze na wari gukora ibikorwa byinshi byiza ariko biratuma ni no gucanganyukirwa cyane urebye ukuntu abantu muri covid bari bameze bigaragaza kino project yakozwe mbere osbi akayibi cosbi dusobanurire for sure ino ndirimbo niyo ndirimbo mu ndirimbo zanjye zose nakoze nakoze igihe kirekire kabisa ifite almost nk'imyaka ibiri ino ndirimbo ihari ihari video yararangiye na audio ihari haburi kise just nahuraga targeting avuga okay now reka nyishyire hanze nicyo kintu cyabira kuko na ari kwa kundi umuntu upanga ibintu byawe akavuga ndashyira hanze iyi bitewe n'igihe turimo n'iyi iyi ngiza za after iki gihe none ibibazo bya covid bije urumva nta time yo gushutinga nta kintu nabikora byagiye ndavuga okay tekanyereza abafana turyohera bivuga ngo hari izindi project zagombaga kubanza aravuga atari ko umwanya ko mbonura ari mwiza wabona covid ubundi yagumishije abantu mu Rwanda nkabaha kubyishimo nk'abakubyishimo bakubita makisi abantu ariko background yini ndo ndire mmaza kwishyira hanze none se mbona ko byo ari ndimba ari cyane muri bibi kabisa kuko ari nyinshi ahantu hatandukanye urabona iyi minsi feedback bimeze gute abakunzi bawe bayakiriye bate urabibona ute muri iyi minsi for sure ino ndirimbo ndirimbo yantunguye by the way kuno nayumvaga cyangwa kunayitegerezaga ntago ariko urana nka mu Rwanda ntago ndafatisha cyane ntago ndamenyekana cyane ariko by the way ino ndirimbo for sure abantu benshi barankoringa interviews nyinshi ibiganiro byinshi bivuze ko baki ino ndirimbo ari ikintu cyiza ubu video bwa baby mama nakira aba missi noneho baba barimo bakora impande zose ni ikintu kinyereka ko banera indirimbo yabo numvaga se neza niba ari ukomeza anyway osbi ugeze mu Rwanda ni iki cyagutunguye kubona wenda igihe wahereye wumva ko nyine u Rwanda wenda ari rwiza bitewe n'ukuntu abantu baruvugaga ugeze mu Rwanda nka osbi ni ibihe byagutunguye utabonye Dar es Salaam utabonye TZ nyine hose ikintu cya mbere cy'umwihariko tujyana mu Rwanda actually dufite abana beza abantu mbese iyo urebye iyo ugeze nko muri Kigali ukajya no muri Dar es Salaam uhita ubona different mu Rwanda harakeye cya mbere ni city ntoya ntabwo ari nini kugira nka Dar es Salaam ariko iyo ugeze mu tubona kuri ahantu kabisa urebye neza ntabwo ameko no muri Afurika kabisa ngo uri outside ariko wagera Dar es Salaam akavuyo kenshi abantu n'iki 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 ebana biratandukanye cyane ari tandukaniro rinini cyane kabisa ligaragara ahangaho ndagira ngo kubaze ikibazo hari ikibazo kiri mu bahanzi nyarwanda cyangwa se mu muziki nyarwanda iyo turebye mu muziki w'iki gihe hari icyo twakwita nge hari gihe mbifata nka triangle hejuru hari umuziki hano ku ruhande hari kaca y'abanyarwanda cyangwa se umuco ahangaho naho hari ibigezweho ibyo turirimba abahanzi rero ugasanga baririmba nkuko nari nimo ndebe indirimbo kiss kumva ijambo niba ababyeyi bakovuga ati yataye umuco rero yatangiye kuririmba ibintu tangiye gusomana direct ku ndirimbo ntabwo bishoboka kuko nimo n'utuntu twudusomya bari bishanga ehe ibintu nk'ibyo ngibyo none nkibaza ngo abahanzi muraza gukora iki hari ibiri kugurisha ari ibyo ngibyo muri kuririmba ariko nanone umuco wacu ugasanga turi kwemeranyaho namwe muraza guhindura vuka birere muri icu muco ugure biragenda bite wenda muraje muririmba ibyishimo kugira wenda nutwo dusomye tujye mu wenda muraje batari cyose ndirimbo murabigenza mu murakoresha slang nyinshi ari ikintu kimwe nare navuga sibyo hari nk'indirimbo nk'ikizi turabiza hari indimbo za culture hari n'izi ngizi zimva amahanga dukora buri tuzenga dukora muziki nyarwanda nako twakora no muziki turi gukora ubu ngubu so waye tura thinking turakora gute competition izi ndirimbo zacu twakopinza ahantu henshi hatandukane tuzifate tuzizamure hakurya of course ni ngombwa tugende ntidukore nk'ibyabo kuko waye take video zacu ziracyibashye dukirageje na video zo hanze nago zanduye nago ziri dati cyane nka video zirewe sibyo ni nanone ni wa mucyo tuvuga ngo byatunanira dukusha kubikora byatunanira no turakuri wa mucyo wacu no se twebwe abanyarwanda uyu muco ni umuco wacu
ntagari uwacu ariko nyine ugomba no mu kinyarwanda hari ukuntu hari amagambo dutira ariko ntago tuyazana yose gutira rero ntagari ukwikubira icyo ndi kubaza mu Rwanda hari nawe urabizi indirimbo zisoka muri no minsi ukavuga indirimbo ntago tuyishaka iri yarizerutse gusoka harimo umuhanzi umwe afatanyije na melody iri andirimbo nayo yateje saga abantu bavuga ibintu bitandukanye kandi abahanzi ugasanga wagera hanze igihugu nawe iyo ugenda hanze ugusanga ibintu bisanzwe ni ibintu bari gukunda ariko mu Rwanda just no kureba ni showbiz just hari kintu burya yuri umuhanzi buryo bumanze no mpamvu wa creating ikintu uri wenyine ukakizana ku manda kigakundwa so kandi bitewe hari abahanzi ni benshi so urakora iki kiri different kuburyo nawe wanyura muri babandi ukaba wabona inzira cyangwa wabona isoko so ni ikintu kiba ari cyiza go creatinga ikintu kiri cyiza nk'icyo ngicyo kagikora so ntago ari kuvuga ngo ni cyiza cyane ariko ni amagambo make make kubyo buri muntu niyumva ikintu agiye attention akakitaho akagikurikirana ariko tugerageze gukora ibintu biri serious ko urubyiruko nkatwa abahanzi baba baturira ni benshi batwitaho tugerageze gukora ibintu araba petit benshi ubere role model at speak and say ma uba gucabari inkuru asimbe nanze tatsara osbire katugushimire byari byiza kubana nawe cyane ariko dufite n'undi mu mutumirwa twagize mugenzi we w'umuhanzi nawe yitwa King James dufite byinshi twaganiriye nawe ku ndirimbo nawe cyashya reka tumuze turebe nawe mu kanya ka interview reka tugushimire ndizera ko ebana indirimbo yawe na Mr Blue na Naked Impulse Naked Impulse kabisa ndizera ko uzayitugezaho bana hano ni mu rugo everything ntaragira wongera hose no kwaza nkagezanga niko bimeze kandi nshimireho BTN nawe Jacoby Brez no musaza no DJs thanks sana support yanyu ni nziza cyane kabisa alright ahangaha atwaye turi kumwe na Osby twaye turagarutse mu kanya reka turebe interview ya King James duhite tugaruka ku ndirimbo ye yise Epopette BTN za TV the place the show bless Jacobin alongside my official DJ Colomb Trésor alright yari King James yari kumwe na mugenzi wacu Elitien Ivan numwe mu banyamakuru nyine muri team ya The Play dukorana hano kuri BTN TV ngira ngo interview wayumvise ndetse wumvishemo byinshi reka dushimire abantu Jacobin shimiye abantu duhereye kuba dufashije dushimiye nge nshimiye Trésor abatari kugaragara hano Trésor nshimiye na Elitien wadufashije kutugezaho interview and then nshimiye n'abantu bose bakurikiye iki kiganiro The Play amasisaha yose natwe dushimire namwe Imana ibaheza gire n'ukuri imiheta cyagome umbata egome so nago ufashe nago ariko ni bon ni bon urakoze nawe Imana igumugisha eba byari byishimo kubana nawe ku munsi wejo DJ Colombe nibwo azacuranga abantu bibarenge nkubwire kesho tuzakufite ni sesengura noneho no ku muziki wacu niki noneho ejo na DJ Colombe azadukinira nyine muziki ni sesengura no dupepete twose twadukurikije no dupepete twose dupepete twose nyine Imana iduhe umugisha abapupete no dupepete voilà alright reka twihute cyane abantu twe turumwe Imana ibaho umugisha turi ku munsi weje Imana ikidutije ubuzima twese hamwe ndetse namwe ibaturindire kugira muzadukurikire nkurarikire gukurikira gahunda za BTN TV yari Jacobin alongside my DJ Colomb Trésor.